Ubwo rero tuvuye kuri icyo gitaramo isomo rero wigiyemo niriye kuko kenshi sound igikunda gutengwa hano ubwo sound ubwo batayitunganyije ubwo baza bivuga bate mbo isomo tugomba kwiga niba ruko haba ibitaramo bike abantu bafite inyota niba igitaramo ari cyawe gerageza wiha umwanya wose Je kimaze kukibona muri bitaramo byambanjirije ndi kubyirinda cyane n'ukuri bakunzi banje abantu benshi munsi aba stage umuntu akaza ati uzampe inshishama karirimbo kuri ma stage ntabwo ari ukindi nuko twa dushaka gutanga content nziza kubera yuko urabona ko umuhanzi nka Jado ntaga ibintu byose yari yateguye abitanze n'ubushize Alex byamubayeho n'ubushize sinzundi byabayeho so tugire aba guest bakeya ariko dutanga ibintu byiza Yego kuko abashitsi nka kuri azoravo twahita umufitiye inyota ariko wabonye ko ataduhaye package kandi amazi cyumweru hano